Amahoro ya Nyagasani nakomeze kubana namwe mwese, mutwereka ko mudukurikira kuri sheni yacu ya Rwagakoco Live TV. Inkuru dukomeje kubagezaho rero y'uruhererekane n'urukundo n'amayobera. Uyu munsi tugiye kubagezaho igice cya cyenda. Twongeye kubaha ikaze, gusa tubibutsa gukoresha agapfukamunwa neza, upfuka umunwa n'amazuru, bizadufasha guhangana n'iki cyorezo cya COVID-19 tukagihashya kigacika burundu, tugasubira mu buzima busanzwe. Gukaraba amazi n'isabune neza nabyo bizaturinda kucyandura. Gukoresha hand sanitizer wa muti wica udukoko nabyo bizadufasha kwirinda cyane. Turakomeje n'inkuru yacu rero. Muri episode zabanje habayeho akabazo ka tekinike k'amajwi atarumvikanye neza, gusa uyu munsi turabizeza ko bigiye kugenda neza. Duheruka Raisa avugana n'undi muntu akamubwira ko baza kuvugana ninjoro. Irene nawe ubwo yari ari ku kibuga yagiye kureba wa muhungu w'ikihebe kuri tere ya basketball, yaje guhita abona ubutumwa bugufi bumubwira ko akwiye kuza yihuta. Irene yahise agera kuri ya nyubako batuyeho na wa mu agent wundi, abarinjiye mu nzu yiruka abasanze wa muhungu yumiwe. Yereka Irene kuri screen ya computer aramubwira ati, ndebera ukuntu wa musore yabagaguye abantu muri ya hoteli, atuzi ko arwana nk'umwicanyi neza neza. Irene nawe byaramutangaje cyane kandi agira mu bwoba kubera ko misiyo yamuzanye ari ukwiyegereza uriya musore akamugeza ku kihebe gikuru ari wese Andir. Tugaruka kuri police station, wa mupolisi yicaye muri ofisi. Commissioner wa polisi abarinjiye ati, abantu mwafunze barwaniye muri ya hoteli bari hehe? Afande yaguye mu kantu biramucanga. Tubibutse ko ajya gufungura wa muhungu w'ikihebe bamubeshye. Yahamagawe n'ikihebe cya Adiri kigihakazi kimubeshya ko ari afande mukuru. Afande biramucanga abwira commissioner ati, bose narabarekuye afande, kandi kubera telefone yanyu nakiriye imbwira ko ngomba kubarekura. Commissioner wa polisi yaguye mu kantu araseka ati, ariko warasaze uri muzima? Ati, ngaho twereke statement zabo ugeze vuba, kubera ko ntibishoboka. Bagiye ku muhungu wanjye baramuhondagura, kumbi bagenzi wa mwana bakubitiye mu kabari yari umuhungu wa commissioner of police. Ngomba kubabona none ahangaha byanga byakunda. Afande afunguye aho yari yabitse amakuru asanga byasibamye byose. Tubibutse ko cya gihungu cy'ikihebe cyari cyagiye muri computer zabo zira arazihakinga, arangije ama statement zose arazisiba. Commissioner yagize umujinya abamukubise urushyi rwiza cyane ati, ubu nk'ayo ko kumaze iki hano ku buryo batwinjirira gutya ntubimenye? Ahita abwira abandi bapolisi ati, nimumufunge mugeze vuba. Yahise ahamagara undi musore w'umurakare ati, iki kirego ndakiguhaye nubwo wari ushinzwe kurwanya ibyihebe, iki nacyo ni ingenzi, nshakira abo basore vuba cyane kandi uzabangezeho. Umusore nawe ati, sawa fande nzabikora. Tugaruka kuri Reyisi ari mu cyumba ninjoro arimo avugana n'umuntu ati, mutwihanganire, misiyo ntabwo yapfuye, nuko twageze akabazo tugakora aksida, ariko maze gukira nzahita nkomeza nkurikira nuko bimeze. Abarakubye muri ako kanya. Tugaruka kuri Adiri ahantu yabaga barimo kuzinga ibintu byose bagiye kwimuka leta ngo yari igiye kubagabaho igitero. Wa musore yarahageze bahita bamunyuzaho akantu ka skaneri, utwuma dukurura aho ajya hose bari bamuteze. Adiri yahise asohoka n'abasore be burira akajugujugu bahita bagenda, abandi bagenda mu modoka z'amakamyo berekera. Batwereka ku bindi birindiro bikomeye cyane hari ibyihebe byinshi bifite intwaro nabyo byumva kajugujugu, bishyiraho jimeri bibona indege birayizi bihita bijya kuyitegereza. Ihageze iramanuka, Adira asohokamo, batera amasaluti bose ubona bifunze ari abasore kabisa bafite intwaro zikomeye cyane. N'abagenzi be baratwereka bahageze bari kwinjira mu nkambi. Tugaruka kuri wa muhungu wa Adiri na bagenzi be bari mu modoka bagiye kuryoshya ku mazi kurya ubuzima, kuko hari muri weekend arimo agenda atukana ibitutsi bibi cyane kuri telefone, atuka umukobwa ngo ni bitch n'ibindi byinshi bitandukanye ntashobora kuvuga. Ahita kupa na phone arayizimya, bagenzi be baramuseka cyane, ahita bareba arakaye cyane n'umujinya, dore ko abo bari kumwe bose bari kumwe n'inkumi bifunze, gusa we yari wenyine. Bageze aho bari bagiye ku nyanja hari abantu benshi cyane b'ingeri zose. Muri ako kanya tubona na Irene arimo kuza, araza arahagera baje mu modoka nziza cyane, nabo baparitse hafi neza y'aho bashuti ba wa musore bari kwishimisha. Nawe yari hirya gatoya, Irene basohotse mu modoka amaze kwambara bikini ya myambaro yo kumazi. Ariko mbabwire, abasore bose bahise baroba batangira kurya indimi. Wa muhungu w'ikihe bakimubona yahise ahaguruka aramwitegereza areba ukuntu ari mwiza, ahita ajya mu mazi
atangira kwidumbaguza. Namwe murabizi y'abakobwa bageze mu mazi ukuntu noneho birya kurushaho. Na wa musore yahise yinjira amazi ako kanya na watangira koga. Umukobwa abonye wa musore aje yahise yisomesha nkiri, atangira kurwana n'amazi, atangira kwigira nk'umuntu uri kurohama. Umusore yahise aza yihuta aza yibiramwo mu mazi ndani, aba aramufashe aramuteruye, na we arihwereza aribebeza. Abandi baba barahuriye biruka, ba basore bose baraza bati mumfashe. Umusore atangira gukandakanda mu gatuza, umukobwa baragiye bamushyira neza ku nkombe y'amazi, gusa yakomeje kwihewereza. Abarakangutse arebye abasore bamuri hejuru, arongera arihwereza. Umusore abona nta bundi buryo, abarunamye agiye kumushyiraho umunwa ngo amukorere ubutabazi bw'ibanze amuha umwuka. Umukobwa ahise ashidukira hejuru, umusore nawe arikanga. Umukobwa ahita abyuka aramureba mu maso ahita amusoma. Abasore bose bari aho bakoma amashyi. Umukobwa arangije ati urakoze kuntabarira ubuzima. Umusore biramucanga yibaza niba ari kurota. Yajyaga akinisha abakobwa ariko yaratarahura n'umeze nka Irene. Umukobwa yahise agenda ajya mu modoka arambara. Amaze kwambara aragaruka yicara ku nkombe, atinya kongera gusubira mu mazi. Wa musore ahita amubona araza amwicara iruhande aramubaza ati I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout and fame, mud disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on display. This is war with the enemy. Think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me. I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak. No mercy, all I got is working. Never stop searching, never quench the thirsty. I'm toxic and psychotic with this logic. You can't stop it, it's been chronic since I was a boy, so neurotic and chaotic. I'm built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat 'em. Make mistakes real fast, then you learn how to beat 'em. If you take off the cast, you can see all the healing. If the pain's in the past, move on from the grieving. Put your foot on the gas, don't never stop competing, yeah. I've been doing this, I'm on it. I just wanna be iconic. Sipping on a gin and tonic. Got me going off when I'm on this topic, yeah. If I ever play, I want it. You know that I'm always honest. Stay away from those who are toxic. Keep them out your face, no way, you don't want them, yeah. Don't try to drain my energy. The enemy is everything. It's mentally, unhealthily spreading like a rare disease. But I won't let it get to me. I don't need your therapy. I can leave a legacy of leading by intensity. Come on, we can fight this. Freedom is priceless. Spread just like a virus. Living in a crisis. Do you feel courageous? Do you seek greatness? Trust me, you can take it. Go on and take it. Zuru karaba intoki buri kanya igihe cyose wahuye n'abantu benshi. Koresha hand sanitizer. Igice cya cumi duheruka mu gice cya cyenda, Irene avuye kurwaza umutima w'umuhungu w'ikihebe ku buryo yahavuye atifuza ko yagenda. Ikindi rahise yari yasuwe n'abantu tutari twabashije kumenya. Igihe byakatonda mukuru we yari akibereye muri dushe. Igice cya cumi. Nuko rahise aramanuka arakingura asanga n'imodoka ebyiri nini zirimo abakobwa beza n'abasore abahakari bari kubona ari bucece. Basohoka mu modoka bucece cyane bavanamo amakadobari bafite ahita bajya imbere.
bari nk'abantu 10 abasore n'inkumi bo nabasobanutse yahise akingura muri underground ahantu hari icyumba kitabona arabinjiza ariko bakabona ntihabona neza yaragiye ahita acana amatara bose ngo wo baratangara cyane ariko byo ni icyumba ku bantu mwagiye muri za net club kuntu haba hameze n'icyo cyumba niko cyari kimeze ku ruhande hari comptoir irimo inzoga z'amoko yose imbere hari podium cyangwa se stage ahandi hari icyumba cya DJ kiriho ibirahure bya fime bahise batangira kuhategura neza batunganya intebe zarimo ahantu ku ruhande ubundi bose baritunganya Reisa arangije ahita azimya amatara ahamagara sherewe ngo nazane na blowe bya katonda bamusange mu igaraje hasi kuko iyo abaguri hanze babonaga icyo cyumba kimeze nk'igaraje neza Shiru yahise agenda akomangira bya katonda ngo naze bamanukane Reisa arabashaka yahise asohoka baramanuka binjira muri cya cyumba babona ntihabona ati subu koko nanga umukobwa atangira guhamagara ati sheri Reisa yaramwihoreye wa musore barinjira bagezemo hagati Reisa yahise acana amatara noneho atandukanye n'ayakaga mbere meza cyane yakahinduranya amabara bose bahita bahaguruka baririmbira rimwe bati happy birthday to you bya katonda bose baririmbira rimwe barishima bakoma amashyi cyane bafungura champagne bayizunguriza hejuru bayimusuka ku mutwe happy birthday to you bya katonda bose bararirimba barishima ibyishimo birabarenga gusa ibyishimo byaramurenze abura uko yifata ariko nk'umugabo arihangana Reisa niwe ari ku buhanga bw'ibyuma ahita ashyiramo umuziki barabyina indirimbo imwe arangije baraje ahita arababwira ati uri niwe mukuru wanjye akaba umubyeyi wanjye mbese uko mundeba mbikesha uyu muvandimwe ndamukunda cyane pe ati dore kubera ibintu byinshi abarimo nta nubwo abayibuka itariki y'amavuko ye Reisa ahita amubwira ati aba nabo ni inshuti zanjye ariko biratangaza kuko nta n'umwe wari uzi undi bose twahuriye ku mbuga nkoranyambaga gusa ubu twabaye nk'umuryango kandi nibyo rero inshuti zanjye muri isanga hano ni iwanjye n'umucyo mushaka muri icyo mushaka wa mushiri we ahita azana keke nziza cyane yanditseho ngo happy birthday to you my bro barayikata bose agenda bahaho bakoma amashyi cyane bamaze kurya Reisa yahise ababwira ati nimunywe mubyine murye icyo mushaka nimushaka muzataha ejo ahita azamuka ashyiramo umuziki araza abyinana na sheri we n'abandi bose barinjira muri umwe n'uwe uretse bya katonda ariyicarira abareba ubona yishimye cyane muri ako kanya Reisa yabwiye sheri we ngo araje reka abanze aturanye indirimbo zimeze neza araje bitaza gukomeza kubavangira Reisa agenda yinjira hari ibyuma ahita abanyuzamo amaso bose abona bari mbizi cyane bari kubyina batwawe n'umuziki yahise areba ku isaha ahita yiregera iminota 10 yahise akora ku mashini vuba vuba ahita arebamo non-stop yari yarateguye iriho indirimbo zibyinitse nziza cyane nyinshi ahita zikubitaho bose bitera hejuru ati wow aho ngaho yahise yunama gato kumbi aho yari ahagaze munsi yaho gatoya hari hari akantu gapfundikiye kumbi yari umwobo yahise yeguraho gatewe igipfundikizo ahita asimbuka agwamo hasi yihuta ubona ko ari ibintu yitoje ameze nk'abakomando nawe yahise akura telekomande mu mufuka abarayikanze umuryango urafungutse kumba aho yari ari hari muri parking y'imodoka hari harimo imodoka eshanu nziza z'inyirukansi yahise aterura ahantu igikapu ahita akijugunya mu modoka barinjiye ahita yatsa imodoka vuba byihuse yahise ajya mu mujyi ahantu hirengeye cyane abakuyemo cya gikapu avanamo za ndege ntoya zitagira abapilote cyangwa se drone ahita yatsa arangije afata utuntu tumeze nk'utudenesi tubiri aradukanda duhita twaka yaturambitse hejuru ya drone ahita yizamura kuri telekomande iragenda ayirebera kuri kamera anakontrola yaragiye ayigeza kuri etaje nziza cyane ihurirwamo n'abantu benshi ikorerwamo ubucuruzi butandukanye ihita ifataho hasohokamo utundi tuntu twa drone ihita itangira kubara countdown ku minota 20 yahise akata imodoka yihuta cyane ageze imbere abona icyobo ajugunyamo ya telekomande n'igikapu na gloves yari yambaye ya telekomande ikigeramo yahise yituritse ubwayo ariko ku buryo budasakuza yahise yinjira imodoka asubira mu rugo yihuta cyane tugaruka kuri sheri yabyinyana niwe atangiye kubaza ngo sheri ari hehe bya katonda aramubwira ngo reka azarebe aho ari arabona yatinze kumbi Reisa nawe yari ari kwinjira muri parking urugi rwe rwari automatic
Mukuru yari arimo asatira aho ba DJ bicara, yahise ahura n'umutipe wasinze cyane, aba baramufashe. Ati wango mwakoze cyane kabisa, mwatunejeje rwose kutwakira gutya ntibisanzwe. Aramusekera ati nta kibazo rwose murisanga. Yahise nawe mu gikari yari arimo araparika vuba vuba cyane, abasohotse mu modoka yiruka, abarazamutse hahandi yanyuze, abarinjiye arongera arafunga. Kumbi na rya Katonda yari ahageze neza, yagiye gufungura undi yamubonye ahita yisinziriza ku ntebe. Mukuru we bya Katonda yasunitse urugi asanga tipe yasinziriye kera, niko kumukubita ikigera ati mbega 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 wowe n'ibi byawe koko, uratabana mukabyinira ukaza kwisinzirira. Ahita ashigukira hejuru nk'umuntu wari uryamye, ubona byo ko rwose abyutse. Ariko abanyamitwe babaho rwose, uyu musore bigaragara ko ibintu yabyitoje. Bahise basohokana ahita agenda arabyina gake gakeya, ariko anareba ku isaha. Reka tugaruke South Africa, hano muri hoteli nziza cyane, wa muhungu w'ikihe bari kumwe na Irene baganira, kiramubaza ati ese ugira ababyeyi? Irene ahita yubika umutwe, atumbajije ikibazo kinshengura umutima cyane, kuko sinjya nkunda kubivugaho. Yahise atangira kumuha story, aramubwira ati navutse ndi ikinege, mama yigaga amashuri asoza high school, yaje guhura n'ikigabo kimushukisha amafaranga kimutera inda, yamenye aho cyarengeye. Arakomeza ati mu gihe gitoya mama yaje kumenya ko antwite, niwaba barabimenye kubera ko atari akibasha gukora imirimo. Nyina rero yatangiye kumutoteza, akajya mwima ibiryo ubundi akamukubita ngo yamukojeje isoni, amusaba ko bayikuramo inshuro nyinshi, ariko mama aranga. Byaje gusoza rero mama bamwirukanye mu rugo. Icyo gihe sogokuru ngo yari yaragiye mu mahanga gushaka ubuzima. Mu by'ukuri iwacu ntacyo twari tubuze, uretse ubumuntu naburanye nyogokuru na sogokuru. Sogokuru utaramenye ubuzima mama yanyuragamo ari we mukobwa we, kugeza n'ubu iyo mbyibutse umutima urandya nkumva ugiye kumvamo. Arakomeza ati cyanshenguye kurenza ibindi, ngo mama yavuye mu rugo aragenda bamwirukanye, nibwo yagiye kwaka icumbi mu bagira neza bararimuha. Muri iyo minsi rero baje guterwa n'ibisambo muri urwo rugo, biraza byica bene urugo. Mama ari kureba niko guhamagara kuri polisi ngo izitabare, ariko yatunguwe no kwitabwa n'umuntu akamutuka, niba bica babice. Akiri kuri fone igisambo cyahise kimugeraho n'ibindi biraza, kuko yari umukobwa mwiza cyane, rero ntibyitaye ko atwite inda nkuru. Bahise bamufata ku ngufu, kugeza ubwo mama yahise ahwera bigahita bigenda. Muri ako kanya mama yatangiye kuvirirana amaraso, atangira gutaka abura uwamutabara. Gusa buryo w'Imana itaravanaho ukuboko ntacyo yaba. Haje umuntu wari wumvise ibiri kuba, ariko agira ubwoba ngo nawe batamwica, nawe yahuruje polisi zanga kuza, niko kuza ngo arebe ko hari umuzima ukiriho. Yaraje asanga abandi bapfuye uretse mama wari uri kuvirirana ari mu buribwe butoroshye, ataka cyane. Uwo mugira neza yaraje amugirira impuhwe, niko kumuterura amushyira ku gitanda. Mu gihe kidatinze nahise mvuka, ariko mama ntiyaharenze. Nubwo ari amateka nabwiwe, iyo mbitekereje uba wagira ngo byabaye ejo, biba ari nk'ibikwasi biri kunjomba ku mutima. Ubu rero niyo mpamvu nanga leta, kuva uwo munsi mba numva niyo mpuye n'umupolisi namugonga. Disi yari arimo no kurira, gusa yari amarira ya gikomando nyine. Arangije arihanagura, umusore ahita amubwira ati wanyemerera nkazaguhoza ayo marira, nubwo tudahuje amateka ariko leta wanga nanjye ndayanga. Tugarutse mu kabyiniro kwa Lisi batwawe, ntibyatinze bagiye kumva bumva ikintu kiraturitse cyane kimeze nk'umutingito. Bose barikanga bagira ubwoba, ariko bihita bituza. Gusa Lisi yahise abasezerera, arababwira ati ibirori by'uyu munsi naha tubisoreje naho utaha. Bose bakoma amashyi barabaherekeza barataha, nabo basubira mu nzu. Bya Katunda niko guhita ashyiraho televiziyo, yatunguwe no gusangaho breaking news k'inyubako ikomeye mu mujyi iturikijwe. Bose bararebanye barumirwa. Muri ako kanya Bya Katunda yahise abona private namba imuhamagaye, aritaba. Ataro aramubaza ati wahageze? Ati yego. Atoke nawe yahise yivugisha ati kanjye kukoherereza. Abara kupya ahita asohoka afata imodoka, ahita yongera afata indi fone abarahamagaye ati bimeze bite? Atarasoza baramubwiye ngo bangukura kenewe cyane. Ubusenge uhamagaye Bya Katonda, umbaze nkubaze naho ubutaha mu bice bikurikira. Gusa icyo usabwa nta kindi ni ugukora subscribe, gukora share, ndetse no kutugaragariza ko turi kumwe. Mugira amahoro y'Imana. Yari Kagoma, bye bye.